Ruhaya. Niko buryo ibyo ni ibiki? Wabaye iki? Ndumva ndwaye. Urwaye itese? Ndumva nkurara nitsamuye. Iki? Ibi ni ibiki mwuka byarama? Ambara gutyo. Ndaje. Reka njye kugushakira umuti, njye kuguhomorera. Ntabwo iyi ndwara ari iyo kujyana umuntu kwa muganga. Ni iki ngiki? Ni iki? Narohomuriye. Ye, ni iki? Ye, ni iki? Ni iki? Ehe, igihe kimwe. Ni iki? Ibi birahagije. Kanze nkwereke. Waramutse Ruha. Ndamuka se naramutse nyine. Wese ko waramutse. Naze ko numva umbwira nabi. Ntacyo dupfa. Wese Korode naramutse Korode wowe Korode na David mwankundiye. None se ko ibyo uri guhonda byo ni ibiki? None se Korode na David bo baje bate mu bibazo byawe ra? Ni ibiki uri guhonda? Wimbaza ubusa. Ndi gushakira umuti umwana wanjye. Ruha. Ni iki ariko? Ibyo ni ibiki uri? Ubwo rero utumanyeho nzovu ngo mutumanyeho ngo muze munshoke mumvireho indimi. Ndabazi. Aha. Wese none wenda ko mpimbye ko njyewe nawe dufite icyo dupfa. Korode na David we mupiki. Ngo nde? Korode na David se ni bande? Ngo Korode na David ra. Ariko si icyo kire wambaye ku munwa cyo ni cya rubanza. Niko se Ruha. Ko ndeba wacebye wirabye ingwa ukaba uri guhonda n'imiti wagira ngo ni abazimu. Angweke ngo abazimu gira uti ni imvura y'abazimu yose yaguye. Urumva isi yose yaguye yuzuye abazimu yose. Kandi bavuye kwa Korode na David. Ntabwo aribo bayizanye, ariko nawe ntabwo ngushira amakenga. Nyine mvuye guhinga ngeze hano nsanga umwana araryamye, ndamukabukira nti sha ni kutagiye kuvoma biri bugende gute? Umwana aterega data ati ndarwaye. Ese urwaye ute? Ati ndimo ndakorora, ati kandi ati nkanitsamura, ati kandi mfite n'umuriro. Nuko biba biranyobeye. Ariko ubwo mpita ninjira mu nzu ndagenda nirabingwa. Urabizi iyo kuko naketse ko ari ya mashitani numva ya David na Korode yazimagije isi. Nuko mpita mfata agapfukamunwa ndambara nirabingwa mu maso na gutya, kuko iyo abazimu bakubonye ako kanya barirukanka baragutinya, ntabwo ahubwo namwe mwakabaye mwayirabye. Nuko hanyuma ndagenda rero niko kujya guhamura rero kugira ngo nze nshaka umuti umwana wanjye atancika. Nta kindi cyabiteye. Urumva? Ahubwo reka namwe njye kubazanira mwambare mutagira. Dore nimwakirira mufate mugire. Reka da, byari ibihamuro byawe. Ariko se ibi ngibi murabyanga ko murimo mubyanga? Ubu ngubu mwirengagije yuko hari n'abateye imbere noneho basigaye banagira n'udupfuka n'ahandi hariya hasi. Ntabwo mubizi. Hasi? Hasi nyine. Hasi nyine. Yo, mbese iki se nzovu? David avuga ni COVID-19. Korode we ni corona virus. Ruha, ndakurahiye, niba ari ibyo ngibyo ibyo ukora urarira ubusa, ni nk'umwana wenda undi, ahubwo nureba nawe twese yatumara. Ariko nzu, ubu abantu bose baza hano ntabwo mbavuga. Ufashe igicushu, ufashe umuravumba, ufashe umufumba, ufashe kamaramahano, umwisheke, igikakarubamba n'ibindi ukavanga, warangiza ukabiteka mu rwagwa rushyushye ugaha umwana, niba arwaye iyo David cyangwa Korode ntabwo yakira. Ubuse abantu bose ntabwo baza kwivuza hano bararozwe, byarangira bakazamuka bagatera uburiri bwabo ku mutwe bakagenda bashima Imana. Ariko nzovu, ubuse noneho ariko mvuze n'urwagwa numva n'inyota irananyishe bakavuga. Ariko reka mbabwire n'akandi none. Ubu wari uzi ukuntu uramutse, ariko nimuneze daso, maze ugashyiramo agatabi ko ku mugongo w'ingona. Yo bo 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 bo, indwara n'amagini n'amashitani byose, ahubwo si ukugenda biraguruka bikagera ubutagaruka. Ndavura. Wareka ubugoryi, reka tujyane umwana kwa muganga, ureke ibyo bihamuro byawe. Nzovu, urasubiye kabiri gatatu mu rugo rw'umugabo ngo ndi ikigoryi. Ruha, mbabarira. Ntabwo mbyumva n'agasuzuguro. Ariko nkubaze, urambaza iki se? Urakina n'indwara ituma insengero zifunga, ubucuruzi bwose buhagarara, ubuzima ku isi yose buhagarara. Reba iminsi abantu bo bamaze mu ngo badasohoka, niba uri gukinisha wowe. Ahubwo kaze mpamagare twihane imibaduhe 114 baze hano badubufashe, nibasanga ruwanduye babuye kumupima. Urabyumva wowe? Nyamara ndavura. Kigabo kitagira ubwenge gusa, njijira utwara ibi gusa. Ubu nzovu ntakuruse. Ariko robo, uzi ko baca umugani ngo itema uzanyura nturitema. Ese nk'ubu ko uri kuntuka gutya, nk'uko numva nyine bavuga ngo barapima, bagiye bagapima bagasanga iyo ndwara yavuye mu bakiriya bawe aho ucururiza, cyangwa yavuye kwa Nzovu ujya usambana nawe, ko nabafashe cya gihe. Ubwo wabigenza ute? Mbwira, ubwo wabigenza ute?